Haleluya. Yesu ashimwe cyane. Ndabashuhuje mu izina rya Yesu. Kandi n'umunezero mwinshi wo kongera kubona uyu mwanya wo kuganira namwe ku ijambo ry'Imana. Ijambo nazanye uyu munsi rifite umutwe uvuga ngo igihe cyo kugenda gisohoye. Igihe cyawe cyo gutaha gisohoye. Mbese bizagenda gute? Mureke dusenge Imana hanyuma tubone kuza gusoma ijambo ry'uyu munsi. Mana turagushimye, Mana turaguhimbaje. Tugushimiye cyane uyu mwanya uduhaye kugira ngo tuganire ku ijambo ryawe. Turakwinyize kugira ngo umwuka wawe wera amanuke abane natwe kugira ngo asobanure iri jambo kuri buri muntu wese uri buryumve kandi nanjye mbashishwe kuri sobanura nk'uko bikwiriye. Tubisabye mu izina rya Yesu. Amen. Mureke dusome ijambo ry'Imana dusanga mu rwandiko rwa kabiri Pahulo yandikiye Timoteyo igice cya kane, turibuze gusoma umurongo wa gatandatu tugeze ku murongo wa munani, tuze gusimbuka tujye ku murongo wa cumi na gatandatu, tuze kugeza ku murongo wa cumi n'umunani muri icyo gice. Mureke dusome. Kuko njyeweho maze kumera nk'ibisukwa ku gicaniro, igihe cyo kugenda kwanjye gisohoye. Narwanye intambara nziza, narangije urugendo, narinze ibyo kwizera. Ibisigaye mbikiwe ikamba ryo gukiranuka, iry'umwami wacu umucamanza utabera azampa kururya munsi. Nyamara singe njyenyine, ahubwo nabakunze kuzaboneka kwe bose. Murongo wa cumi na gatandatu. Mwiburana ryanjye rya mbere ntawampagarikiye, ahubwo bose barampanye ntibakabibarweho. Nyamara umwami wacu yarampagarikiye arankomeza kugira ngo ubutumwa bubwirizwe n'akanwa kanjye butagabanije abanyamahanga bose babwumve. Nuko nkira akanwa k'intare, kandi umwami wacu azankiza ibibi bangirira byose, andindire kugira ngo anjyane mu bwami bwe bwo mu ijuru, icyubahiro kibike iteka ryose. Amen. Haleluya. Muri iki gice cya kane, Pahulo avuga amagambo njyewe buri gihe iyo nyumvise antera kumva ngize emosiyo cyangwa se amarangamutima. Pahulo aba ameze nk'umubyeyi uraga umwana we. Yandikira Timoteyo akamubwira ati, rero njyeweho meze nk'ibisukwa ku gicaniro. Akamubwira ati, igihe cyo gutaha kwanjye kirasohoye. Ariko nanone Pahulo akamuha ubuhamya bw'uburyo yagendanye n'Imana, bw'uburyo yakoreye Imana mu buzima bwe bwa hano ku isi. Akamubwira ati, njyeweho ndangije urugendo, kandi urugendo ndurangije neza, nashoboye kurinda ibyo kwizerwa. Akamubwira ati, icyo nzi cyo, nzi neza yuko Data ambikiye ikamba ry'abamwizeye. Imana ishimwe cyane. Aya magambo njye nyatekerezaho nkumva nshimye Imana cyane ku bwa Pahulo. Uburyo yagendanye n'Imana akarinda ibyari bikwiriye kurindwa Imana yamubikije, akarinda ibyo kwizerwa, kurinda ageze ku munota we wa nyuma, kurinda ageze ku iherezo. Imana ishimwe cyane. Numva nanjye mfite icyifuzo cyo kurinda ibyo kwizera Imana yambikije kuzageza ku mwuka wanjye wa nyuma nkaba ndi kumwe n'Imana. Nuko Pahulo agira ayo mahirwe yo kugendana n'Imana, yo kurwana intambara nziza, yo kurangiza urugendo rw'ubu buzima neza, maze yandikira Timoteyo amuha ubwo buhamya bw'uburyo yagendanye n'Imana. Imana ishimwe cyane ko Pahulo yageze ku iherezo ry'ubuzima bwe, nubwo yabonaga neza yuko agiye kugenda, abizi neza yuko ategereje urubanza bazamucira, kandi yabonaga neza ikizaruvamo yuko ari ukumuca umutwe. Ibyo ngibyo ntabwo byigeze bimutera ubwoba. Nubwo yabonaga neza yuko ategereje urupfu rubi bazamwica bamuciye igihanga, Pahulo ntabwo yigeze yumva afite ubwoba
ngo yumve ahangayitse ahubwo muri we yakomeje kugira umutima ukomeye ariko hari impamvu yabimuteraga ntabwo kwari ugupfa gushira ukubwoba gusa ahubwo hari impamvu yatumaga Pahulo yumva urupfu rutamuteye ubwoba impamvu ya mbere nuko Pahulo ari nta kintu na kimwe yumvaga kimucira urubanza kuko yarazi neza yuko yarwanye intambara nziza y'ubuzima ijambo ry'Imana riratubwira ngo iyo ari nta mutima uducira urubanza tujya dutinyuka Pahulo kuko yarazi yuko yarwanye intambara nziza akaba ari nta mutima umucira urubanza nicyo cyamuteraga kumva atinyutse akumva n'urupfu ntacyo ruvuze imbere ye kuko yarazi neza yuko nyuma y'urupfu aza kwambuka asanga umwami we akamuhereza ikamba ryo gukiranuka yamubikiye uhereye kera kose hari igihe umuntu apfa umuntu yitabye imana abantu bagiye gutabara ugasanga abantu bamufiteho ibibazo bitandukanye ugasanga abantu barabaza ngo mbese uriya muntu apfuye yaragarutse mu itorero ese uriya muntu ko apfuye ikibazo yarafitanye na kanaka cyararangiye ugasanga bamufiteho utubazo twinshi umuntu rero buriya amenya iminsi amaze ariko nta muntu ushobora kumenya iminsi ashigaje bishatse kuvuga ngo buri gihe urupfu ruradutungura rwadutungura rero rimwe na rimwe ugasanga hari ibintu nk'ibyo ngibyo tutigeze dutunganya ibibazo twari dufitanye n'abantu tutigeze dutunganya nuko kwiherezo ryacu igihe twapfu igihe umuntu yapfuye ugasanga abantu nyine bamufiteho ikibazo bakavuga bataragiye ariko inyuma ye hasigaye ibintu bimeze gutya niyo mpamvu rero kubera yuko urupfu buri gihe rudutungura nta muntu ruteguza nta muntu umenya igihe azagendera twari dukwiriye kumenya ubwenge tukitegura hakiri kare tugategura iherezo ryacu Pahulo yagize igihe cyo gutegura iherezo rye natwe twari dukwiriye gufata umwanya tukajya dutekereza buri gihe ku iherezo ryacu ese urupfu niruza bizagenda gute niyo mpamvu Dawidi we yaravuze ngo twari dukwiriye gutunga umutima w'ubwenge tukamenya neza yuko turi ibikenya niryo jambo Dawidi yakoresheje aravuga ngo buri umuntu ni igikenya bishatse kuvuga ngo umuntu wese iminsi ye ni mike niyo mpamvu yarakwiriye kugira umutima w'ubwenge umumenyesha kubara iminsi ye bityo ntazatungurwe n'urupfu igihe yapfuye urupfu rugasanga n'ubundi yarabyiteguye umuntu akagira umwanya wo gutegura iherezo rye iherezo ni ikintu gikomeye ijambo ry'Imana mu gitabo cy'umubwiriza cyanditswe na Salomo yaravuze ngo itangiriro ry'ikintu rirakomeye itangiriro ry'ikintu rikomeye gakeya kurusha iherezo ni ukuvuga ngo iherezo ry'ikintu niryo rikomeye kurusha itangiriro kandi Mose nawe yaravuze ngo iyo baba abanyabwenge baba bitaye ku iherezo ryabo kugira ngo yerekane uburyo iherezo ry'umuntu ari ikintu yakagombye kwitaho umuntu w'umunyabwenge yakagombye gutegura iherezo rye Baramu nawe yaravuze ngo icyama nkazipfira nk'uko abakiranutsi bapfa iherezo ryanjye rikaba nk'iryabo Baramu nawe yatekereje ku iherezo rye yifuza yuko ryazaba iherezo nk'iry'abakiranutsi ryazaba iherezo ryiza yagize igihe cyo kuritekerezaho hanyuma Yesu nawe yarabajije ngo mbese umuntu byamumarira iki ko atunga iby'isi byose ngo ariko bikarangira arimbuje ubugingo bwe koko rero nta kintu byaba bimaze kuba hano muri iyi si tubayeho mu buzima bwiza tubayeho nk'uko dushaka ariko ku iherezo ubuzima bwacu bukazajya muri gihe ndombo ahubwo twakagombye kugira umwanya
wo gutegura iherezo ryacu. Ubundi abantu benshi bagira iherezo ribi kuko batagize umwanya wo gutegura iherezo ryabo. Kandi kugira ngo dushobore gutegura iherezo ryacu, ni ngombwa yuko twemere yuko iryo herezo rizabaho. Kuko kenshi na kenshi abantu barapfa tukabaherekeza tukumva baragiye. Ejo tukabona undi yapfuye, nawe tukamuherekeza tukumva aragiye. Akenshi twumva urupfu rureba abandi bantu, tukumva twebwe ntabwo rutureba. Bijya bigora umuntu kwifata nawe ngo yiyerekezeho urupfu, yumve ko byanze bikunze azapfa. Oya, umuntu ukiri mutoya abatekereza hari yuko urupfu niruza ruzahera ku basaza n'abakecuru. Ariko umusaza n'umukecuru nawe biragoranye kugira ngo yakire yuko umunsi umwe nawe azapfa. Nawe yumva urupfu rureba abantu batoya batari bafatisha ubuzima. Ariko dukwiriye gutegura iherezo ryacu, tukiyumvisha kandi tukakira yuko umunsi umwe urupfu ruzatugeraho. Igihe kimwe natwe tuzamera nka Pawulo, tuvuge ngo tumaze kumera nk'ibisukwa ku gicaniro, kuko tureba urupfu rutwegereye turubona imbere yacu. Kandi icyo gihe umwuka wacu numara kutuvamo, ibya hano mu isi bizaba birangiye, iherezo ryacu rizaba rigeze. Kandi nyuma yaho tuzaba tugomba kugira amakamba Yesu atwambika. Wakwibaza ngo mbese nyuma y'urupfu witeguye koko kwambikwa ikamba? Hari ibintu byinshi twakwigira kuri Pawulo, ariko ikintu cya mbere nabonye cy'ingenzi nigiye kuri Pawulo ni ukumenya gutegura iherezo rye, gufata umwanya agategura iherezo rye. Pawulo yarwanye intambara nziza y'ubuzima. Urugamba rw'ubuzima Pawulo yarurwanye neza. Yamenye kubaho ubuzima bwa gikirisitu burimo kwirinda, kurinda ikibitsanyo Yesu yamubikije. Pawulo uru rugamba rw'ubuzima yarurwanye neza kandi atabaruka neza. Agerageza kubaho ubuzima bwa gikirisitu. Ikindi nigiye kuri Pawulo ni ukumenya kubaho yishimye nubwo byaba ari mu bihe bikomeye. Kandi Pawulo ibyo ngibyo yakunze kubyandika, aravuga ngo buriya no mu makuba, amakuba nayo umuntu ashobora kuyabamo neza. Kwishimira mu makuba, Pawulo yaravuze ngo amakuba atera kwihangana, kandi kwihangana kugatera kunesha. Nuko Pawulo yabitekerezaga, amakuba atera kwihangana, naho kwihangana kugatera kunesha. Urumva ibyo byiringiro bya Pawulo? Kandi koko yarabigaragaje yuko aya magambo yagiye yandika yari amagambo amurimo. Ahandi naho yaravuze ngo dufite amakuba impande zose ariko ntidukuka imitima, turashobewe ariko ntitwihebye, turarenganywa ariko ntiduhanwa, dukubitwa hasi ariko ntidutsindwa rwose. Arongera yandikira Abaroma mu gice cya 8 umurongo wa 18, arandika ngo mbonye yuko imibabaro y'iki gihe idakwiriye kugereranywa n'ubwiza tuzahishurirwa. Ku bwa Pawulo tubaho mu buzima bugoye, ariko ntabwo ubwo buzima butuma twiheba. Amakuba ashobora kuza impande zose, ariko tugomba kuzirikana yuko Imana itajya iduhana. Rero Pawulo aya magambo atandukanye yagiye yandika, yandikira abantu, yandikira amatorero, igihe cye cyo gupfa kigeze, ari bwo yari ageze mu bihe bikomeye, twavuga yuko bikomeye kurusha ibindi, yagaragaje neza yuko aya magambo ayakomeyeho, kandi yayanditse amuri mu mutima, ku buryo no mu gihe yari yegereje urupfu, yari yiteguye urupfu, yagaragaje neza yuko aya magambo y'ibyiringiro akiraye. Aravuga ati dufite amakuba impande zose,
ariko ibyo ngibyo ntibyatubera impamvu yo kwiheba kuko tuzi yuko Imana ikomeza kubana natwe no mu bihe bikomeye gutya. Nubwo Pahulo yari afunze ari muri gereza mu mwijima w'icuraburindi ategereje gukatwa umutwe, ntabwo yigeze yumva yihebye, ntabwo yigeze yumva acitse intege, ahubwo Pahulo no muri gereza yakomeje kubwiriza ubutumwa abakomeye bamusuraga, abakomeye ahari bakoraga aho ngaho muri gereza n'abayirindaga. Pahulo yakomeje kubwiriza ubutumwa kandi yandikira abantu ku giti cyabo inzandiko, ndetse yandikira n'amatorero atandukanye yo hirya no hino ku isi, ayandikira inzandiko dufite uyu munsi inyinshi zanditswe Pahulo ari muri gereza. Bigaragara ngo ntabwo yigeze atentebuka ngo areke umurimo w'ivugabutumwa, ahubwo yumvise yuko no kubafunze aho kugira ngo igifungo kimubere isoko yo kwiheba, yumvise yuko ahubwo ashobora gukoresha na kiriya gifungo akandika inzandiko zitandukanye agakomeza kubwiriza ubutumwa ntiyihebe, ahubwo agakomeza ibyiringiro. Ni ikintu gikomeye cyane twakwigira kuri Pahulo. Imana itugiriye neza gukomera mu bihe bikomeye, gukomera mu bihe bigoye. Rero mwene data wumvise iri jambo, ndagira ngo nkubwire ngo nawe uyu ni umwanya wawe wo gutegura iherezo ryawe. Uyu ni umwanya wawe wo gutekereza uko bizagenda mu gihe cy'urupfu rwawe, inyuma y'urupfu rwawe. Mbese uzajya he? Mbese bizagenda gute? Mbese uzambikwa ikamba? Hari ikamba Yesu akubikiye ikamba ryo gukiranuka nk'iryo yabikiye Pahulo? Imana itugire neza. Uyu ni umwanya wawe wo kubitekerezaho, ukabyibaza, ugatekereza ku iherezo ryawe, ugatekereza kuri ejo hazaza hawe, inyuma y'urupfu rwawe bizagenda gute, ukabitekerezaho uyu munsi. Rero mu kubitegura, gutegura iherezo ryawe, Pahulo we ku iherezo rye yaravuze ngo njyewe numva nararwanye intambara nziza. Intambara nziza Pahulo yavugaga si intambara y'amasasu, si intambara yo kurwanisha imigeri cyangwa makofe, si intambara yo kurwanisha intwaro iyo ari yo yose tubona abantu muri iyi si barwanisha. Oya, ahubwo intambara nziza Pahulo yavugaga ni intambara yo kwizera, intambara yo mu mwuka. Niyo Pahulo yavuze yarwanye kandi ayirwana neza. Nawe ni igihe cyawe cyo kurwana iyi ntambara y'ubuzima neza, kugira ngo ku iherezo ryayo nawe uzambare umudari, nawe uzambare ikamba Yesu yabikiye abanesheje uru rugamba rw'ubuzima. Turi muri iyi si dufashe igihe mu ntambara, turi muri iyi si turwana umunsi ku wundi, turwana n'ibyo tureba, turwana n'ibyo twumva, turwana n'ibyo byose bihiga ubugingo bwacu. Ariko uyu ni umwanya uhawe kugira ngo uhatane, kugira ngo usiganwe, maze igihe gikwiriye nawe uzagaragare koko nk'umuntu koko wanesheje uru rugamba rw'ubuzima. Intambwe ya mbere rero, tugendeye ku rugero rwa Pahulo, intambwe ya mbere ni uguhinduka. Yesu ashimwe. Intambwe ya mbere kugira ngo turwane neza uru rugamba rw'ubuzima ni uko umuntu ahinduka, ni uko umuntu agira aho ava akagira ahandi yerekeza. Mu ntangiriro z'urugamba rwiza zo kurwana intambara nziza, Pahulo yarabanje arahinduka. Umucyo w'Imana ukimutungura, yarahindutse areka kuba Sawuli ahubwo aba Pahulo. Nawe intambwe ya mbere yo gutegura iherezo ryiza ryawe ni uguhinduka, ukareka kuba Sawuli ahubwo ugahinduka Pahulo. Intambwe ya mbere ni uguhinduka, kandi intambwe ya kabiri ni ukumva umaramaje gukorera Imana, haba mu bihe byiza, haba mu bihe bibi, ukumva uramaramaje, ukumva witangiye kuvuga ubutumwa igihe cyose, nk'uko Pahulo tumufatiraho urwo rugero. Imana itugire neza. Dusabe umwuka wera kugira ngo atuyobore, tumenye icyo dukwiriye gukora muri uru rugamba rw'ubuzima, kugira ngo ku iherezo ryabwo natwe tuzirate insinzi nka Pahulo,
tuvuge duti dufite icyizere cyuko umucamanza utabera atubikiye ikamba ryo gukiranuka. Imana tugire neza, mureke twongere dusenge. Mana turagushimye, Mana turaguhimbaje, tugushimiye cyane ubu butumwa twumvise. Ndasabira umuntu wese ubwumvise kugira ngo umushoboze kurwana intambara nziza kuri urugamba rw'ubuzima twese turiho muri iyi si, maze kwiherezo ry'ubuzima bwacu twese tuzahagarare Gitore, tuzahagarare Kigabo dufite ubuhamya bufatika, tubona neza yuko twarwanye intambara nziza, turangije urugendo, tuzabe dufite ibyiringiro yuko umucunguzi wacu Yesu yatubikiye ikamba ryo gukiranuka. Tubisabye mu izina rya Yesu. Amen.